Ubona ko azi gutanga keya. Noneho rero ubu urukundo ugiye kugenda rubyibuha, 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 noneho abashaka bababaye. Yeah, ladies and gentlemen, ahantu duhagaze rero ni ku muhanda, ahantu hitwa ku Mubuga. Umanuka i Karembure, mu nce z'i Karembure, ukamanuka gatoya werekeza hasi, usa nk'umuntu uri kujya ku kagezi gahari cyangwa se akagenda gahari. Gusa tuhasanze umukobwa hano, agundiye umusore, amusanze mu muhanda, aramufata, aravuga ati: "Wowe ntiwacika utambwiye izina." Sister, turagira ngo utubwire muri make, witwa nde? Nitwa Grace. Witwa Grace. Uyu mutipe kuki umubonye ugahita wifuza kumufata mu nzira kugira ngo atagucika ataguhaye nimero? Ni izihe mpamvu? Ye, numvaga namwishimiye kandi namukunze cyane. Turagira ngo utubwire muri makeya, utari wamufata, none ndabona wamufashe shingu kugira ataza kugucika. So turagira ngo rero utubwire muri makeya, ukimara kumufata ni ikihe kintu kibayeho? Akubwiye ngo iki? Ambwiye ko nawe ankunda. Uhise umubwira ko umukunda ako kanya, uhise urikocore ijambo urarimubwira. Turagira ngo rero ugire akantu umukorera nk'umuntu umukunda koko turebe. Gira akantu umukorera nk'umuntu umukunda rwose, dore yarahari nawe yakwihaye, ibintu byose ni sawa cyane. Tumukorera akantu turebe. Ya ngayo koko rero hano birabaye, umukobwa aravuga ati: "Rwose njye ntiwacika utankoreye akantu nshaka," kandi n'umusore nawe ndabyemera. Musore, ni ikihe kintu kigutunguye urimo uratarasa? Ndabona wari ufite gahunda ugiyemo, wambaye neza, ikote warinize, usa nk'umuntu ugiye mu bukwe, ntabwo tuzi ahantu ugiye. Ni ikihe kintu kigutunguye ugeze hano? Okay, ikintu kintunguye rero, ntunguwe no kubona umukobwa nyine wisanzura akambwira ko ankunda, ntabwo akenshi tubimenyereye. Iryo jambo urifashe ute? Rirashimishije cyane, nshimishijwe no kuryumva. Nanjye niyo mpamvu mpise mvuga ni nanjye ndagukunda. Ni iby'agaciro rwose. Ubundi biragoranye kugira ngo umukobwa akwifatire mu nzira neza. Ndagira ngo rero Rikizo umuhereze keya turebe gatoya nawe niba ibintu yakubwiye wabyishimiye. Aya, nyuma ya kamera tuzabikora. Nyuma ya kamera. Nyuma ya kamera. Noneho rero ndagira ngo muri makeya, muri rusange, sibyo, uyu mukobwa mumbwire, musanzwe muziranye cyangwa ubwa mbere mubonanye? Ni ubwa mbere tubonanye. Ko birenze, ni ubwa mbere agahita akubwira ko agukunda neza neza, akubona mu muhanda kwizirikaho. Wenda nuko mpageze ngasanga mwagize, ariko ngenda hageze nsanga yanagutangiye, abantu bari gushungera, mbabwira kuza hino gatoya kugira ngo mbaganize nta kindi kintu, kugira twumve amarangamutima y'uyu mukobwa. Atubwiye ko akwemera bya hatari. So rero ndagira ngo muri makeya, iyi ni inshuro ya kangahe umukobwa akubwiye ko akwemera akakwizirikaho? Ntabwo ari ubwa mbere, ariko niwe wa mbere ubimbwiye, nkumva nyine nanjye bigukoza ahantu. Nkoza ahantu. Ndagira ngo rero uyu mukobwa muri makeya ndabona ni umukobwa ushobora kuba yitonda cyane. Muko utuye muri aka gace? Rikizo, wajyaga he ubundi ko tubwiye ko wari urimo wigendera ugasanga yakugose mu nzira, agahita agufata, kandi ngo yaguhamagaye umurya sini bwa mbere, ubwa kabiri ahita kwitambika? Turagira Bwa mbere yahamagaye sinamenya ko ari njyewe. Hanyuma nyine aza aranyitambika. Nari ndimo nerekeza ni Karembure. Ugiye mu bukwe? Eh. Ah, okay.